Twongeye kubaramutsa abakunzi bacu, tubashimira ko mudukurikira kandi mukabitwereka. Iyi ni Korali Christus Regnat nk'uko bisanzwe. Ngende bahatiwe rarisi, isomo ni twige muzika. Wowe rero ukigera kuri channel yacu inshuro ya mbere, turabanza tugushimire rwose, ariko tukwibutse gukora subscribe kugira ngo ubutaha ntuzajye gushakisha isomo, ahubwo isomo ryo rizaze kugushaka. Like turayikeneye, comment turakira ibibazo n'ibitekerezo, kandi kuri comment rwose turashimira abantu bakomeje kutwereka ibitagenda, bagashima n'ibigenda. Birumvikana, ngira ngo mwabonye ko amakosa agenda aba rimwe na rimwe atewe n'ikoranabuhanga, tugenda tuyakosora gahoro gahoro. Urugero nko ku isomo ry'ubushize, rwose mwatugaragarije ko uru buri kubageraho neza uko bikwiriye. Uyu munsi rero tugarutse turi ku ntambwe ya kabiri. Kuki tutavuze intambwe ya mbere? Ni uko twakurangiye aho amasomo yose yatambutse kuva ku rya mbere kugera ku rya 11 ushobora kuyasanga hasi aho ngaho muri description, harimo urutonde rw'amasomo yose. Gerayo rero urebe isomo kuva ku rya mbere kugera ku rya 11. Uyu munsi rero dutangiye isomo riri ku ntambwe ya kabiri. Duherukana intambwe ya mbere ivuga ku manota atatu, do, mi na sol. Twarayaririmbye, imyitozo mwaranayikoze, ariko ndaza kubasigira ikibazo muzansubiza muri comment mukoresheje uko musanzwe mubigenza. Turi ku ntambwe ya kabiri rero. Intambwe ya kabiri igizwe n'amanota atanu. Intambwe ya kabiri igizwe n'amanota atanu. Tubanza gukora nk'uko bisanzwe umuhundwanota. Ibyo mumaze kubimenyera, kuko nta muhundwanota ntacyo tuba dufite mu muziki. Hanyuma hamwe na muhundwanota yacu tugashyiramo indanganota ya sol ubu turimo gukoresha. Noneho turashyiramo ya manota atanu. Ubusize twari dufite inota rya do, tukagira inota rya mi, tukagira inota rya sol. Uyu munsi rero tugiye kongeramo amanota abiri, inota rya re n'inota rya fa. Ni ukuvuga ko tugize amanota atanu uyu munsi, niyo tugiye gukoresha rero turirimba. Iyo tumaze kuyandika muri muhundwanota, murabimenyereye ko tunagaragaza ku nanga yacu uko ariya manota agomba kuba atondetse n'uko akurikirana, kugira ngo wowe urimo gukoresha inanga aka kanya uhite ubona icyo uri buze gukora n'aho amanota aherereye, utagombye kujya kuyashaka ku bundi buryo. Turabizi ko hagati ya do na re habamo umurya umwe w'umukara, hagati ya re na mi habamo umurya umwe w'umukara, hanyuma hagati ya fa na sol niko biteye, no hagati ya sol na la niko bimeze, ndetse no hagati ya la na si. Hariya hirya buriya hasigaye inota rya do. Uyu mwanya rero ubushize twari dufite amanota do, mi na sol. Uyu munsi rero twongeyemo amanota abiri, uko tumaze kubivuga, ni re hamwe na fa. Urambaza uti: "None se aya manota kuyaririmba bitandukaniye hehe n'uko bisanzwe?" Tumaze kuyandika dutya, turifashisha muhundwanota ndende kugira ngo tubashe gushyiramo byibuze ariya manota mu buryo bwacu bwo kuyaririmba. Noneho tuze kwita ku gaciro n'uburenganzira bw'igipimo, haba mu kukibara cyangwa se mu kugitanga igipimo, noneho tunayaririmbe nk'uko bisanzwe. Turakoresha rero inota rya ruziga nkoni: do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Turabizi ko amanota uko akurikirana, hagati y'inota n'irindi hajyamo umurongo bita insozagipimo cyangwa inshozagipimo. Mvuze hagati y'inota n'irindi. Kuko buri nota ubwaryo ryuzuye ibihe bibiri, kandi ibihe bibiri nibyo duhabwa n'umubare ndangagipimo wanditse ku ntangiriro muhundwanota witwa 2/4. Murabizi ko ubusanzwe igihe cya mbere cya buri gipimo cyitwa igihe ngutu, igihe cya kabiri cya buri gipimo kikitwa igihe, igihe cya mbere cyitwa igihe ngutu, igihe cya nyuma kikitwa igihe ndegeza. Igipimo cyacu rero kiri mu bipimo, kiri mu bihe bibiri. Kugira ngo ayo manota tubashe kuyaririmba mbere y'uko tujya gukora no gutanga igipimo, turabanza tuze kumva itandukaniro ry'aya manota twanditse mu bururu n'amanota yari asanzwe dusanzwe dufite hariya, amanota atatu yitwa do, mi na sol. Uyu munsi ntabwo twifashisha aka kantu cyane, ariko turagafite. Ahubwo tugiye kwifashisha kubera ko piyano yaje, ubu niyo tugiye gukoresha. Rero noneho turahera kuri iryo nota tuvuze ni do. Ubushize niho twari duhagaze, twavugaga do, mi, sol, mi, do, mi, sol, mi, do. Ushobora kuvuga byinshi cyane. Noneho hajemo do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Twasubiramo kenshi tukanayavangavanga aya manota, ni do, re, do, re, mi, do, re, mi, fa, do, re, mi, fa, sol. Wakoresha uburyo bwinshi, turimo turagira ngo tugerageze kuza gutindana iryo jwi. Ushobora no kuvuga do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, sol, mi, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, fa, mi, re, re, mi, fa, fa, mi, re, re, mi, fa, fa, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, sol, fa, mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, mi, fa, sol, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Twakoresha uburyo bwinshi kugira ngo ariya manota tuyavuge mu ijwi ryayo, noneho nawe ubifate. Uyu mwanya rero tuvuye mu kugaragaza ariya manota. Ahangaha turi kuri inanga dufite hano, iyi nanga nzungu turakoresha amanota no kuyavangavanga uko ubyumva birashoboka. Ushobora gukora wabikora uko ubishaka rwose, ku buryo bwose. Icy'ingenzi ni uko wamaze kumenya aho ayo manota aherereye ku nanga, ku buryo intoki zawe ziyajyana rwose, hanyuma ukaza kuyakoresha uko ubikeneye, buri rutoki rufite inota ryarwo. Tugiye kuyaririmba rero ahangaha. Icyo tugiye gukora ni iki gikurikiye hano. Mwibuke ko iyo dufite inota ryitwa ruzigankoni, ruzigankoni riba rifite ibihe bibiri, ni ukuvuga ko tumanura tukanazamura tuvuga inota rimwe. Ibyo mumaze kubimenyera ko imyitozo yatanzwe ku ntambwe ya mbere ni myinshi, kandi ndahamya ko mwese mwayikoze. Utarayikoze ni amakosa akomeye cyane, ko biraza kumugora kugira ngo tugendere ku ntambwe ya kabiri. Aha rero biraza ko bimeze bitya, ni do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Nakoresha gusa inota rya blanche, mu Gifaransa niko baryita, ryitwa ruzigankoni. Ariko turabona indi myitozo mu kanya mu buryo bumaze kumenyera rwose, itangwamo ku buryo buri wese ayikurikira, irimo n'andi manota. Reka mbere y'uko tujya kureba imyitozo yindi ikurikiraho mu buryo dusanzwe tuyifite, tunakore undi mwitozo noneho urimo amanota yandi menshi atari. Gusa ruziga, nkoni. Uyu mwitozo urenda kuba muremure, niyo mpamvu tugiye kuwandika dukoresheje muhundwanota ebyiri. Ikimenyetso cy'uko muhundwanota irangiye murakizi, sinkibabajije, ahubwo ndaje nkibabwire. Iyo muhundwanota idashojwe n'uturongo tubiri duhagaritse, ntabwo iba irangiye. Niyo mpamvu nimuza gusanga idafite uturongo tubiri duhagaritse, muze kumenya ko irangirira aho utwo turongo tubiri duhagaritse turi. Utwo turongo tubiri duhagaritse twitwa ngo iki? Twitwa ngo iki? Twitwa urwusirizo, twitwa urwusirizo cyangwa double barre de mesure. Dufite muhundwanota hano, iya mbere iraza kujyamo amanota nk'uko twabivuganye, ariko ko amanota yacu ari menshi ashobora kutarangiriramo. Turagerageza kuyandika mu buryo aza gukwirwamo, dukoresheje noneho uburyo buvangavanze bw'amanota ya gahiri. Ndagerageza kuvanga amanota ya gahiri n'amanota ya ruziga. Gahiri na ruziga ndazivanga. Ndibwira ko muri kubibona hano, buri gihe harajyamo imirongo yitwa insozagipimo cyangwa inshozagipimo, dukurikije umubare w'ibihe ugaragara mu manota ari muri buri gipimo. Kubera ko mu manota yacu ibaye nto, tutarangiza kwandika ibyo twandikaga, tugiye kuyikomereza hano hasi. Buri gihe mu zitangirwa n'indanganota, umubare 2 kuri 4 turawusubizamo kugira ngo dukomeze twari tugeze. Hanyuma amanota yacu mwito dufite, turahera aho twari tugeze, birumvikana, kuko turaza kuza kuwukomeza wose tuwuteranyije. Ngira ngo murabibona ko navanze gahiri na ruziga nkoni. Aha naho ndagerageza gushyiramo insozagipimo cyangwa inshozagipimo, nkurikije umubare w'ibihe ugaragara mu manota dufite muri buri gipimo. Mu manota yacu arangiye, niyo mpamvu nshyizeho utu turongo tubiri twitwa urwusirizo. Aha rero tuzirikanye ko gahiri imwe, oya, ruziga nkoni imwe ingana na gahiri ebyiri, niyo mpamvu mu gipimo kimwe harimo gahiri ebyiri. Tugiye kuririmba ya manota yacu, ni ukuvuga ko igihe cya mbere cyitwa igihe ngutu kiri kuri iri nota, igihe cya kabiri cyitwa igihe ndegeza kiri kwa ririya nota. Niko biza kugenda mu bipimo byose, tuzirikana ko ahari ruziga nkoni ho ari igipimo kimwe gifite ibihe bibiri kandi bigaragara mu inota rimwe. Turagiye rero, itegure, kuko twamaze kumva umurongo wa hano, turanahagaruka kugira ngo nyiramwe tujyane. Niko hano bigiye kugenda rero, nta mpinduka zibayeho. Turavuga tuti do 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 re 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 mi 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 fa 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 sol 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 fa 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 mi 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 re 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 do do do. Murabizi ko igipimo cyose kirangirira hejuru, kugira ngo twitegure ko dushobora kuza kuhatangirira ikindi gipimo. Aha mbikoze njyenyine nk'uko bisanzwe. Noneho tugiye kujyana rero, uriteguye, ufite mu ntoki zawe ikaramu cyangwa camurongo gasimbura iyi nkoni. Noneho tugiye kujyana, ugomba kuba uhagaze muri pozisiyo nziza y'amaguru yombi, mbese uhagaze nk'umuntu uhagaze. Hanyuma Wowe urakoresha amaboko abiri cyane ko urimo gusoma ku kibaho ibyo nanditse. Ndashaka kugenda nkwereka aho tugeze, nyuma ugenda ukoresha akaboko kamwe. Twagiye rero, twagiye rero, tugeze hano. Do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, do, do. Aka kantu maze kuvuza aha hantu nkoresheje ijwi ryanjye, ukoresheje ijwi ryawe, twamaze gutondekanya amanota aha ngaha, tukanabona n'uko dushobora kuyakina ku nanga. Aka kantu rwose biranoroshye ko ushobora kujya ku nanga yawe ukoresheje intoki zawe eshanu, intoki zawe eshanu, hanyuma ukazishyiraho ibyo nibyo nkoze hano. Hanyuma tugiye gucurangana uyu mwitozo ngewe nawe, uyu mwitozo wanditse aha ngaha. Wibuka ko tugomba kubara ibihe nk'uko bisanzwe. Intoki zawe urabanza ukazishyiraho neza kuri ya manota, hanyuma tukavuga ngo do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, do, do. Wasubiramo inshuro nyinshi nawe. Imyitozo yindi iraje mu kanya gatoya, uko musanzwe mumenyereye kuyibona ku ntambwe ya kabiri. Kora imyitozo rero, ndagaruka tugiye ku ntambwe ikurikiraho.